niyo mpamvu rombwira abantu bazi ngo bariyakiriye, bazi ngo ibintu byanjye n'ibyanjye mu mutima wanjye ngo ndabigumana, nyamara rimwe na rimwe birakuvuna, uragenda ukirera mu cyumba ukarira, yego ni byiza pe kurira, ariko byibura yurize wabashe no kuvuga kuri bya bintu biba byiza cyane kurushaho. Uragenda urire mu gitondo ati mugani waba bandi ngo nokwica iperereza, nta muntu umenya ibyanjye, ibyanjye n'ibyanjye nta uza kubimenya, ariko ufite intimba, ufite intimba ku mutima wawe. Reka nongere masuhuze kandi mbifurize ibihe byiza, mwese mukomeza kubana natwe muri gahunda ya ivure cyangwa uburyo ushobora kwifasha mu bijyanye no gukira ibikomere. Abantu benshi usanga bafite ibikomere bitandukanye, yaba ari ibyo bagiye bahura nabyo mu bwana, yaba ari ibyo bahura nabyo bakuze. Ibyo byose burya ni ibikomere kandi ntabwo bikuraho kwangirika k'ubwonko cyangwa imitekerereze yawe, ugasanga irahungabanye cyangwa igize ikibazo, ndetse ibyo bikafekta n'imyitwarire yawe. Rimwe na rimwe kiba kibabaje, hari igihe tutabimenya cyangwa tukabibwirwa ntitubyumve, twumve yuko dushobora kuba twarangiritse, ahubwo tukumva yuko ari yo miterere yacu, tukumva ko ariko duteye, ariko mu by'ukuri ntabwo ariko tuba duteye, ahubwo ni bya bikomere akenshi tunyuramo cyangwa duhura nabyo bikabasha kutwangiza ku buryo twumva nyine ariyo mimerere yacu, ariyo miterere yacu, ndetse n'uburyo twitwara twumva ko aribwo buryo bwa nyabwo, mivugire yacu tukumva ko aribwo buryo bwa nyabwo bwo kuvuga, ariko oro bitandukanye, ntabwo ari byo. Ntabwo mvuze ko twese twitwara mu buryo bw'ibikomere cyangwa imyitwarire turimo tugaragaza ubu ngubu ko ari biterwa n'ibikomere, ariko hari aho usanga byaramaze kurengerana. Nubwo ndamutse mvuga ko mvuze ko ntabwo ndafite igikomere, ntabwo naba mbeshye, wenda ntabwo bitugiraho ingaruka kimwe, harabasha kubihanduringa bakabasha guhura n'abantu bashobora kubafasha, yaba ba counselors, yaba ba therapist, bakabasha kubafasha bakisubiza ku murongo. Ariko iyo utagiyeyo iteka, uko ukura nako igikomere gikura kandi niko kigenda kirushaho kukujyana ahantu hatari heza. Uyu munsi nshaka kuvuga ku bijyanye n'umumaro, umumaro wo kuganira ku gikomere cyawe. Nihe mpamvu ishobora gutuma uganira ku bikomere wahuye nabyo? Inshuro nyinshi twumva yuko atari ngombwa, tukumva yuko ari umuco wacu cyangwa ari imiterere yacu, ko tugomba kuba ibyo twarahuye nabyo tugomba kubigira ibanga cyangwa tukabigumana muri twebwe, tukumva yuko ari bw'ubuzima bwacu, ndetse tukumva ko nta n'icyo bidutwaye. Ariko uburyo baravuga ngo petit à petit l'oiseau fait son nid, uba gake gake uko ukura, uko iminsi yawe igenda yigira imbere, uko ugenda ukura imyaka igenda ikura, niko na cya gikomere kigenda gikura, kandi de plus gikura nibwo urushaho kujya habi cyane, kuko uragenda ukaba habitué nacyo, ukumva ko ariko nyine umeze ari kuteye, uri kugenda uhinduka, ariko we ntabwo ubimenya, ntabwo ubimenya. Reka ntange urugero gatoya, wenda tujye urabona ugiye kwa muganga bari gupima ibintu bya tension, wenda ufite hypotension cyangwa hypertension, kwa kundi bafata bakazirika hano kugira ngo amaraso ase nahagaze maze babashe kuba babona umutsi. Ibyo ngibyo murabizi n'uburyo bafungura bagenda bareba uburyo umuvuduko ugenda umeze. Iyo bahambiriye hano wumva amaraso ya hano agumye hejuru, ndetse na hano hepfo akaguma hepfo. Stadio habaye ikintu gihagarika cyangwa kiza kigafunga ya miyoboro y'amaraso. Amaraso ntago bagitembera, ntabwo nta circulation iri ko muri kariya kanya. Niyo mpamvu wenda bitamara n'igihe kinini cyane. Uva ngo ayari ari hano hepfo aguma hepfo, ari haruguru akaguma haruguru, kubera yuko abaye nk'ikintu kiza nka kasire ibabayemo, hanyuma uko bafashe gutera umva muri wowe, umva ukuboko kuremereye, ukumva ari ikintu kiri kuba kuri wumbe, se ukumva ntabwo utuje, ukumva ari ikintu kigutsikamiye kinini cyane. Umva n'ukuboko ntabwo ubasha kuba wakunyeganyiza cyangwa ukoreshe muvuma mu buryo ushatse. Ibyo rero ndaza kubigiranya n'igikomere. Iyo ufite igikomere kiragutsikamira,
kikakuvuna kikakubabaza kikamera nk'umuntu wikoreye umutwaro munini cyane uremereye kugira ngo uruhuke nuko ubagamba kubanza gutura uwo mutwaro kugira wumve uri areze wumve yuko uruhutse nuko ubanza kwikuraho wa mutwaro kuremereye iyo doctor cyangwa muganga abashe gufungura ka kantu akagenda gake gake wumva muri wowe ugenda uruhuka uri kuruka kubera iki hari ikintu cyari cyafunza amaraso cyongiye kuyarikura none amaraso atangiye kugenda mu mitsi neza amanuka neza atemberamo neza ukumvura ruhutse ukumvura ruhutse urundi rugiye ndibuze gutanga reba twese turi bakuru dukurikira bino biganiro reba ugiye ushaka kwihagarika irushaka kwihagarika sinzi uburyo namuvuga wenda kuba damu kavuga no gusoba ubishaka cyane ukifata bitewe na nduru urimo bitewe n'umwanya urimo bitewe na n'ahantu uri ukaba wifashemo gakeya kuko muri ako kanya ntago biri gukunda kubasha kugira gute kubasha kujya kwihagarika none mu gihe uboneye umwanya kuko ni igikorwa ugiye gukora umva ubishaka cyane maze kwihagarika wumva muri uruhuta ariko muri wa mwanya ndakubwiza ukuri ko nibyo bari bari kuvuga nibyo mwaganira ngo ntago uri kubyumva neza kubere ko ufite ikintu kiri kugutuga ufite ikintu kikuremereye cyane ibyo ngibyo nabyo ndabigiranye n'igikomere umuntu abafite sometimes dimwe na rimwe hari giye twumva ati ubundi se ibintu bintu ndabiganiriza ubundi se ndabibwira umuntu biraza gufasha iki ubundi se niki biza kumarira kubivuga we ntabwo uzumumara wo kuvuga ibyo ngibyo niwe ugiye kugusobanura rero ubwire n'ingaruka zibaho mu gihe utaganire ku gikomere cyawe mu gihe udashana kuvuga ku bintu byakubayeho uko wa muganga arekuye hano amaraso agatangira kugenda neza ni nk'uko utangiye kuvuga ku gikomere cyawe so koko at the first time ku nshuro ya mbere ujya kuvuga wenda tuvuge kuri amateka yawe y'ahahise birakugora pe ubura naho uhera ukabura naho utangirira ese ndavuga iki ndekiki ese ubundi umuntu ngiye kubwira ninde ese ndabivuga nte ariko iyo ubicunze neza ku munsi wa mbere uzatandukana n'umunsi wa kabiri uzatandukana n'umunsi wa gatatu utandukane n'umunsi wa kane uko ugenda uvuga kuri bya bintu ugenda ubigarukaho uko iminsi igenda yicoma niko bigenda bikorohera kubivuga sasa utangira kwivuga nta n'ikibazo kumvura isanzuye kumvura libre kumvura free kuma nta kintu kiri kugutega umunsi wa kane uzagutandukanye n'umunsi wa mbere ukora uri kugenda wumva iminsi itandukanye kumvura free yo kuganira kuri bya bintu ni nako gukira uri kugenda uhambura rya pfundo ry'igikomere uri kugenda uri hambura uragenda uri hambura nufata uyu muzarite cyangwa umukoba ukawuhambira no wenda mwoko yombi mwambaye amapingu kayahambiranya bagafunga amapfundo menshi cyane uko bagenda bahambura ipfundo ugenda wumva uri mugenda uruhuka uko bahambura ugasana amaboko agenda arekurana amaboko arekurana amaboko arekurana kubera yuko bari kugenda boroshya iki ya mapfundo bagenda bagira gute bagenda bayoroshya n'igikomere nuko rero uko ugenda uvuga ku bikomere byawe uko ugenda ukora déchargement uko ugenda ukora déchargement ni kugenda uruhuka rimwe na rimwe ukeka yuko nta mumaro birikumara ariko ku muntu ugukurikirana we abazumumaro cyangwa abazicyo ari gukora icyaricyo niyo mpamvu urombwira abantu bazi ngo bariyakiriye bazi ngo ibintu byanjye n'ibyanjye mu mutima wanjye ngo ndabigumana yamara rimwe na rimwe birakuvuna uragenda ukwiherera mu cyumba ukarira yego ni byiza pe kurira ariko byibura yurize wabashe no kuvuga kuri bya bintu biba byiza cyane kurushaho uragenda urire mu gitondo ati mugandi waba bandi ngo no kwiciperereza nta muntu umenye ibyanjye ibyanjye ni ibyanjye nta uza kubimenya ariko ufite intimba ku mutima wawe ukeneye kuganira kuri ibyo bintu kugira ngo wisante aleze wumve ubuzima bwawe buri normali wumve ubasha gutekereza neza ubasha gukora neza nta mutwaro ukuriho nta kintu kigutsikamiye nibitaye ibyo ngibyo rero uko iminsi yicuma uko ugenda ukora niko bigenda bikwafekta bitewe n'igikomere wahuye nacyo uzagenda ukurusange byagiye bibi cyane umeze nk'umuntu amaze kugera mu rwobo hafi yo gushyiraho itaka
ibyo ndi kubivuga ndabivuga kubera ko mpura n'amakese menshi agiye atandukanye. So ni byiza rero ko nashyizeho iyi session kugira ngo ujye ubashe gukora ikintu kino kiganiro umenye ngo mbese niki nakora njye mu gihe meze bitya. Mu gihe ntacyo ushoboye gukora hamagara tugufashe. Sibyo niyo mpamvu turi aha ngaha uretse nanjye hari n'abandi benshi cyane bashobora kugufasha. Naho kwa muganga uzajya rwose baguhe n'ibinini amakaruma antidural ariko ejo byongera bigaruke. Sibi gufata imiti mugomba no kujya kwa muganga ugafata imiti ariko you need to talk about your heart. Ukeneye kuvuga ku gikomere cyawe, ukeneye kuvuga ku bintu byagukomerekeje, ukeneye kuvuga ku bintu byakubabaje nibwo uzagenda ukira kandi umererwe neza. Ese ni gikomere cy'ubupfubyi, ese ni gikomere cya deception, ese ni ugupfusha umugabo, ni ugupfusha umugore, ni ukubengwa cyane, ibikomere ni byinshi cyane abantu bafite. So you need to talk about it. Ese ufite business irahomba ujya muri depression, ukeneye kuvuga uburyo byagenze ibyo bintu. Ntabwo twakiri ikomere by'amafamiliya gusa. Even wa business ufite ibigo bikomeye biranga, uri umukozi wenda akazi kabuze biranga bigenda nabi ntugitekereza neza, ibyo byose ni talk about it. Ukeneye kubivuga kugira ngo ubashe koroherwa, byibura ubashe no kongera gutekereza de nouveau. Pensez de nouveau, wongera utekereze bushyashya, nta gikomere kiriho nta mutwaro ukuriho. Imana ibafashe, Imana ibagire neza cyane kandi ndabakunda. Yandi therapist Alpha, Imana ikomeze kubana.